De amar un sí. Akon di bira. Ayo. Nuku wa ngobo njibira ha, sawa kabisa. Chani. Nibza kunda kuri. Ok. Shuti. Singing in vata nda nandutira nandutira umunya gitaramo mhm shoot ndere ndare ndagahanga ere mhm na chance akimurakoze cyane Yesu tarobanura kubutoni araza azura ibyande zapfuye bibaho indirimbo yanjye yarimo cyane yacu nyabeki watch films mwaramutse se cyangwa se mwiriwe bitewe naho muherereye uyu munsi dufite abatumirwa bacu hano turagira ngo batangire batwibwira murakoze nitwa Senya Diama Cadet aha wowe murakoze nanjye nitwa Nyashite Alice Nyashite Alice murabaririmbye yego aha tugiye gukorana ikiganiro kitari kirekire cyane nidusoza turaza gusoza munaturirimbira siko bimeze okay ndagira ngo dutangire tuganira mwatangiye impano yo kurimba ryane murakoze ku giti cyanjye impano yo kuririmba nayitangiye kera nkiri umwana none surangana gute nyine ndi mukuru nyine ndi mu rugo nyine narakuze nisanga muri musenge nyivamo nyine ndi mu rugo eh uri mu nkuru aha chuti ya murakoze nyine nanjye imana yo kuririmba nayitangiye kera mfite nk'imyaka nk'umunani gukirindwe yego nose ko muri kuvuga ngo mwatangiye kuririmba kera mfite ikibazo cy'amatsiko mufite imyaka ingahe mutubeshe turi bakuru oye bakuru se bakuru bahera kuri ngahe bakuru okay mwatangiye kurimba kera nka ryari wibutse ni nk'umwaka wa ryari wumva atangiye kuririmba ya nari muto cyane mfite nk'imyaka 6 hari nka 2 na kangahe 2010 na kangahe bibiri yenda ndi na 2009 hafa 2009 shuti ndee nka 2012 2012 nose murangana cyangwa nje mukuru ay nyabona ni murangana none tugendekereje 2009 wari ufite imyaka 6 ubwo nyine ufite imyaka 2012 eh okay nga none se reka duhere kuri Diama none se ninde ufatira nk'icyitegerezo mu kuririmba cyangwa se nka role model wawe ubwenge ngumbwire wenda nk'abantu nka 5 ufata nk'icyitegezo wemera mu kuririmba ni bande murakoze nkunda abantu benshi ako nkunda cyane nkunda Daniela ngako nankomeze nankomeze ni benshi Prosper nakubaje 5 5 nkunda na Amy Vox atatu na Franke bane ndende nkunda na Beni na Chance aha tuje kuri inshuti wewe abantu 5 wemera mu kuririmba ni bande inshuti murakoze umuntu wa mbere ni Franke wa kabiri ni Amy Vox wa gatatu ni Beni na Chance wa kane ni Daniela na James wa gatanu ni Dorcas na Vestine numva muhuje mwatandukaniye ahantu hamwe mbese abo ni bo mwemera cyangwa ni bo muzi muzi n'abandi bana tuzi abandi benshi hari abo utemera se mu kuririmba
bose ndabemera ariko buri wese agira umufasha. Okay. Ariko cyane cyane wewe ni Daniel. Nshuti. Emivox. Ese ko mukunda abahungu bite? Nyine bafite impano pe. Emivox njye ndamwemera cyane ajya aririmba nyine ukabona bimurimo. Okay, none se reka tureke abahungu tuvuge abakobwa. Abakobwa wemera mu kurimba ni bande? Batari n'abagore. N'abagore nyine ni abakobwa. Nda Daniel njye. Wenyine? Nda Nandutire. Nandutire. Umunyagitaramo. Nshuti. Nde nda Rene Gahongayire. Na Shanti. Na Shanti. Ok, murakoze cyane. Ok, tujye kuganira ibindi rero. None se hari inshingano mwamubwira mu rusengero? Mu rusengero cyangwa muri korari? Mu rusengero? Mu rusengero ntazi. Muri korari? Muri korari ndi dirijante. Uri dirijante? Nshuti? Kandi murimo muri korari? Yego. Hari indirimbo zanyu se mwamufite? Nyinshi. Mwihimbiye mwenyine. Nizere ko muzo muri buze kuririmba nazo zirimo. Okay, reka duhere none kuri Diama. Dia, urumva ariki wifuza muri kariyeri yawe kuririmba? Urumva wifuza kugera ku rwego? Urumva wifuza nyine kuzaba iki mu gihe kizaza? Ya murakoze. Ndifuza kuzaririmba nkagera kure. Abandi bose bageze ba Daniela ahubwo nkanabarenga. Ukanabarenga. Urumva ari iki kizagufasha? Kizamfasha gute? Ikizagufasha nyine ubwira ngo ugere ku nzozi zawe. Urumva ari iki? Ni ugusenga n'abandi nyine badushigikiye bakadushigikira. Nshuti, wowe urumva ushaka kuzagera he cyangwa urumva uzahindura ukajya mu bindi? Oya, ntabwo nahindura. Kuko kuririmba njye ndabikunda, sinzi impamvu mbikunda, nyine nanjye nisanze mbikunda. Ndumva nyine nshaka kugera ahantu kure, nkazajya mu bitaramo bitandukanye muri Amerika, hehe nyine ahantu hatandukanye. Yego. None se hari ikibazo abakobwa bakunda guhura nacyo? Ndagira ngo nze kukibabazaho muze kukinsobanurira. Urana nk'ubu ibyo murimo kubivuga kubera ko mukiri abakobwa, sibyo? Ushobora kugira gutya ugashaka wenda n'umugabo utaba muri ibi byo kuririmba utanabishigikiye. Kuko iyo umaze gushakwa usanga hari izindi za gahunda zihari. Iyo ugeze mu rugo gahunda zirahinduka, mupanga indi mishinga. Ubwo se nugereyo ugasanga umugabo atabishaka ibyo bintu akazana indi mishinga idahuye n'ibyo ngibyo, uzabyitwaramo gute? Reka duhere kuri Diama. Ndumva nta kundi wabigenda ariko wasaba Imana ikayigufasha kumwemeza. Imana icyo ntabwo wakiyisaba. Ibyo ntabwo ari byo gusaba Imana. Wabwira Imana se ngo yice umugabo wawe kugira ngo uzaririmbe? Ku buryo ukwanga ko ndirimbira no mu rugo? Uririmbiye ga mu rugo ntiwogira aho abandi bageze? Nasenga Imana nyine ikamujyamo akabyemeye. Ni ukuvuga ngo wabisengera kugeza umugabo abyemeye? Atabyemeye se? Atabyemeye. Imana ga nayo ntago. Kuko ibintu byose dusabye siko Imana ibiduha. Hari ibyo Imana iduha, hari n'ibyo itaduha. None se Imana itabyemeye ko umugabo wabyumva akinangira bikarangira atabyumvise, wabigenza gute? Nakundi nabigenza ariko nagerageza uko nshoboye nkazaza ndirimba mu rugo nkanasenga n'Imana. Urumva uririmbiye mu rugo ntabwo wazagera ku nzozi za ntabwo wazagera aho bagiye musiba ba Daniel bageze. Ubwo nyine biba bisaba ngo nawe ube ufite umugabo ugushigikira muri iyo mpano yawe. Ntabwo nabireka niyo yabyanga, kuko njye ndabikunda cyane. Urabikunda. Reka tujye kuri Nshuti. Wewe Nshuti, uhuye n'umugabo akagukura muri iyo kariyeri yawe kuririmba, wabyitwaramo gute? Nanjye mba numva nyine ntazakora ikosa ryo gushaka umugabo udakunda kuririmba. Ya nyine twashakana, atabishaka nyine njye nkasenga cyane, Imana ikamfasha ikankomeza nkazagera aho nifuza. Ni ukuvuga ngo wowe uravuze ngo ntabwo washaka umugabo utagushigikira muri ibyo? Ni ukuvuga ngo ubu ngubu kuratereta abahungu bagushigikira mu bintu zo kuririmba?
turabizi ko abakobwa muratiretwa nyine we ntago wajya gutereta umuhungu nyine ngo mwaprochinge umusaba urukundo ku buryo nyine we wakwitiramo umuhungu ushaka ahubwo we baragutereta ushobora guteretwa n'umuhungu utaba muri ibyo ngibyo utanabikunda akaba ari uzagushaka none sigiye azagushaka kandi ukanamukunda pe kuko ntago uzakunda umuhungu gusa nuko akunda ibintu byo kuririmba uzakunda umuhungu bitewe n'ibyo umubonamo ushobora kumubonamo ibintu ukamukunda ariko bwaca ugasanga ibintu byo kurimba ntagashyigikira cyane uzabyitwaramo gute urumva uzaba ukigeze ku nzozi zawe niyo twapanga nyine gushakana nawe njye namubwira ati njye nkunda kuririmba twajya kubana twarabyumvikanyeho nawe nkagira nkunda kuririmba nzajya mu bitaramo bitandukanye rero ninzajya nkubwira ntukazajya nyine ubwo nyine yabyanga akagenda yabyanga biba bikomeye ni ukuvuga ngo uzakunda umuhungu ugendeye kuko yumva ko azaguhurengaze kuko atazakubangamira mu kuririmba Okay, none se mufite fiance. Muvuge cyane bumve ko barabumva ari. Aba dufite. Nje kugite cyanje, tawe mfite. Diam. Nange na. Yeske, yene mwumve, mwabahungu. Mwumve kandi bavugishije ukuri. Cyane. Tawe mufite? Taba dufite. Sawa kabi. None se urumva wowe reka duhere kuri Diam ko ni ubanze. Urumva wowe nkuko ubyumva. Urumva wazashaka nkaryari nyuma y'imyaka itanu nyuma y'imyaka itanu aha shuti ahandi no okay nawe ni nyuma y'imyaka itanu okay sawa abwo rero abahungu babifuza ntibazi ubunyine bazaze nyuma y'imyaka itanu nibwo bazababona Okay, none se muri abanyeshuri mwembe. Yego. None se usibizwe ni bijanye no kuririmba. Urumva wenda nka mu buzima wenda ibi byo kuririmba byanze nyine nkuko nabibabwiraga. Urumva wenda wazaba nk'iki uretse kuririmba nyine. Hanze. Muzima bwa hanze. Sigani kekinte. Wazaba nk'umutica? Umutica. Umuganga. Umuganga? Urumva uzaba umuganga? Shuti? Ndewe. Mutwarizme. None wowe ugiye kumbwira ikintu ukundiraga kuba umuganga. Kuko ntabwo wapfa guhitamo ikintu udafite icyo ugikundira. Urumva kuzaba muganga ubikundira iki? Ndavura abantu. Iyo abantu bagwaye bazagutera ishavu? Ndabantera ishavu kumva nanjye niba nari mbizi ngo mbavure. None uzaza bavura no mu rugo. No mu rugo bansanze nk'abavura. Nta muntu uzoguha ibitaro uzuye ngo ubije kubikoramo. Wo bihombye. Wo zugira impugeza abantu imiti batarishuye na miti we. Nazaza mbavura nyine bakama n'amafaranga. Uzamva yifuje kuba umuganga. Ubwo rero uzabiharanira bisaba imbaraga. Shuti, wowe ukundira iki tubarizme? Yanjye nkunda abatubarizme nyine. Impamvu mukunda. Nje nifuza kuzakoramo nyine hakora mu bukerarugendo hakira abantu nyine baje gusura ibihugu nyine nyamaswa mu mapariki nyine ahantu hatandukanye naho ubikundira iki impamvu mbikunda ukunda inyamaswa nkunda gusura nyine njye ahantu hari inyama kandi bibamo n'amafaranga cyane una amafaranga ushaka gusa ndakimwe. Okay, sa murakoze tugiye kujya ku mwanya wo kuririmba rero. Ndagira ngo muze kuririmba twakiriye na pianiste nawe nabe acana sente. Mu mucomekere uwo mugozi. Kijana nawe turamwakiriye kabisa. None se mbabaze wenda utubazo twa nyuma dukeya cyane. Ngiye kubabaza kandi murambwiza ukuri sibyo si muri inshuti inshuti akunda kurya iki diamarunzi akunda ibiraha ayo ni ukuvuga ngo abonye ibiraha sawa kabisa nibyo akunda kurya okay inshuti akunda kwambara iki hanze Hey, cyangwa gucyo nyine
ahari ho hose nyine ni nfiti ya uramuzi kandi nyine mujye munaganira ajya kubwira ko nyine iyo yambaye iki nibwo ababerewe ni yaberewe abayambaye yambaye kanzu akunda makanzu aha shuti akunda iki muzima busanzwe akunda kuririmba akunda kuririmba twagiye kuri shuti shu diyama akunda kurya iki brochette akunda brochette aha akunda kwambara iki akunda kwambara nyine amakanzu amwegereye nyine ari kuri size yiwe n'amapantaro okay none se mureka mbabazi wenda mufite n'izindi nshuti hano hanze wenda umuririmbana cyangwa se umwigana shu nako dia mu nshuti zawe zose ugira ninde w'umusazi cyane wenda mu muririmba aka reka tuvuge mu muririmbana tureka umwigana kubera ko mwembi muhuriye wenda muri korale kwenda mu nshuti ntimuhuye abo muririmbana muri korale yanyu ninde muntu mujya mwambwira ngo uyu muntu ni umusazi amwita Rachel nawe ni kubyumva yego aha ninde muntu witunda agakabye vampire ramire nire shu wewe ninde ah vampire uko nyine narabanya ngo ni vampire ni Rachel nanze oya witunda agakabye ndara ni vampire vampire okay aha ninde muntu uza wikaruma cyane muri korale yawe uza wikaruma ni pasi ni pasi nawe nukubyumva eee pasi ninde muntu utinyitse cyane muri korale yawe ni perezida ni perezida perezida ninde papa ekisera papa ekisera ntago ari izina yitwa bisetse niwe mutinyitse umuntu mudatinya muri korale yanyu ni nde ni karege karege kandi nawe pe ninde muntu ukundwa cyane cyane muri korale y'abantu muvuga ngo abantu bose baramukunda twese turakundana ndabizi ko mukundana nta nubwo ndi kuvuga ngo ntabwo mukundana ariko hari ukuntu umunyamuvuga ngo umuntu abantu bose baramukunda nyine bamwisanzura ni bisetsa perezida wacu Ese ko mutari kuvuga kijyana na Paul? Turacyabagera. Ibo aha kijyana we mu muzi wiki. Jana azi gucuranga neza pe. Na wara nitonda cyane, ntajya saragurika nk'abandi nyine gutya. Ahe Paul. Ahe Paul gisirimbere. Kubera ko mutamuvize mu basazi kandi ziko ari umusazi. Nawe ni umusazi. Nawe ni umuntu nyine ugira brage nyinshi. Ninde muntu ukunda gusakuza? Paul. Sam murakoze cyane kugirana umuduhaye ubwo ubutane twongera kubashaka ngira tuzababona. Yego. Sawa tugiye kuririmba rero. Nagira ngo mugende. Imbaraga zawe, imbaraga
Yarabara,
mukigo cyanjye hashimwe uwo witanze kumusaraba atanga ubugingo bwe mukigo Chimbo, yarambabariye, yarambabariye.